Ni mu karere ka Gasabo mu murenge wa Kinyinya mu kagari ka Gasharu mu mudugudu wa Gatare aho umupanga yitwa Ndagijimana Felicien yaje guhondagura turunovisi mu mutwe wari nyirinzu yitwa Karangwa Mose bikaza kurangira apfuye nkuko bisobanurwa na bamwe mu bana be ndetse n'abaturanyi be ko byari mu masaha ya saa 5 n'igice numva umupanga yatashye yasinze ari gukubita inzogi urugi rwo kuri geti numva birabangamye ariko kuko muzi ndavuga ati ntabwo njya gushwana nawe reka mureke kora ibyo ashaka muzehewe kuko yarayigamye kwihangana biramunana ajya kumutonganya amubwira ati kuki uri gusakuriza abantu wajye mu nzu yako yigamba nta minota mike ibyo bintu nabyumvaga ndi mu buriri kuko nabumvaga n'uburyo muzehe yabyutse ajya kumureba yari amaze amezi abiri ubwo yahise amukubita turunovisi mu mutwe muzehe yahise ubwo mama yamubyutse havuze induru ndabyuka njya kureba nsanga yamaje kubisoza umusaza araryamye yapfuye rwanda nawe nyine ngo adacika mufungirana mu nzu paka inzego z'umutekano zije cyo twamenye cyo nuko yatanze impamvu zitumvikana ngo batumye umugore we batandukana kuko nawe yararaga mukubita akamuraza hanze inzego z'umutekano n'ubundi zibanze ziraza zibwira umugore ati rero ikigaragara cyo wahungu no mugabo naho akibana ubwo haburaga n'iminsi ibiri ngo bamuhe priyave ko ntibamushakaga muri uyu mudugudu so ubwo rero bitarajya ngo abone priyave yagende nuko nguko yabigenje mbona n'ubundi agendana ibikoresho bya elektirisiti umanza yose taraga niyo ukuntu nabyutse mbibona mama yavugije induru mba ndabyutse nsanga papa aryamye hasi ari kuvirirana amaraso mama barambwiye ati mutabare muhuruze ati uyu mugabo yishe papa wanyu ati nsohotse mbona afite ikintu nk'iki cyuma kimeze nka ferag ati niba ari ferag ati niba ari icyuma ati ntago ndamye ati ariko ahise ambona yinjira mu nzu ubwo mama yari afite agakoni aravuga ati ntago nyinjirana ati nakinga harimo selire araducika atireka ntambikemo inkoni mama atambikamo inkoni uwo mugabo nyine arwana no gukinga abapangayi ba mama barahuruje cyane abapangayi barahagera barabibona duhamagara nyine abashinzwe umutekano baradufasha barahagera duhamagaye na mbirasi irahagera nayo bapimye umusaza basanga yapfuye byarangiye turaturanye n'uyu muvandimwe nagiye kumva amasaha 5 zuzuye numva abantu bavugije induru bitanabara tutanye hano hepfo mu rugo na hepfo nje sanga umugabo yari uru rugo yari umusaza dusabana abana n'abantu bose sanga agaramye hano imbere mu gipangu cye sanga arimo aradudubiza amaraso mu mutwe tubajije twagiye turi nk'abagabo nka batatu tuhageze ati ni umupanga w'imuteye icyuma umupanga yaba muri iyi nzu ngira baraza kwikwereka abagabo tubajije icyo bapfuye bati umusaza yari yambaye na mucikopa asohotse yari agiye kunyara muri ayo masaha 5 nubwo mu mupanga yari amaze iminsi ashwanye ngo n'umudamu we noneho umudamu amugira inama yo kwigendera akamubisa ko yari ameze nk'umusaza uwo mupanga ashaka kwica umugore we nuko ubura uwo musaza arangije asohotse mu gihe amuvugishije nta kindi yakoze ahise amutera icyuma bakomeza basaba ko bakagombye guhabwa ubutabera maze Felicien wakoze ibi ngibi akaza kuburanishwa muri aka gace twebwe turasaba kurenganurwa kuko uwabikoze yabikoze yabiteguye kuko ntibigeze bashwana nta n'ikintu bigeze bapfa uwo yabikoze abishaka ntagombye gukurikizwa ubutabera kuko ibintu birimo bibera muri Kinyinya ndabona nabyo biteye ubwoba rwose numvaga nijoro babivuga n'abanyerondo bavuga yuko hari ahandi naho umuntu yishe undi muri iyi minsi muri iki cyumweru gishize uraza guperereza uraza kubibona icyo twasabaga rero rwose nka kuriya baba bajyanye nk'uriya muntu reba yishe uno musaza nta kintu amujijije twasabaga ubutabera ngo bazagerageze rwose abantu nka bariya bajye babahana banabitwereke nk'aho icyaha cyabereye rwose bamuzane batwereke ko bamuhana iyo muntu ni mu gihe kuri ubu uyu murambo w'uyu musaza nyakwigendera Moise wamaze kuba atwarwa kugira ngo ujye gukorerwa isuzumwa ndetse n'uyu Ndagijimana Felicien wakoze ibi ngibi akaba yamaze gutabwa muri yombi n'urwego rw'ubugenzacyaha RIB Remi Ngabonziza BTN TV mu mujyi wa Kigali.
ukungatwe iyo ninjiye mu nzu ndashye nganijoro ngasanga umusaza yajyamye binde birambangamira cyane ibyo nibyo binjanga cyane kavuga tere umusaza giye gukora unanje ngore usange ni bibazo ngibi nabashiki banje baba bajyamye ngahariya genje birakomeye mu gahinda kenshi nipfunwe ryinshi ni bimwe basigajwe nyuma n'amateka bagaragaza nyuma yuko bacumbikiwe mu gihangari cy'inzu yororerwamo inkoko mu murenge wa Busasamana ahitwa Rusura bavuga ko bose kuba bararahamwe muri iyi nzu ituzuye bibangamira abubatse kuko babura uko bigenza bitewe n'uko bararana n'abana nugeze uko yigenza ngo abikora yigengesereye amaze kubona ko abana basinziriye nubwo batizera ko baba batari kubumva ibi ngo bishobora kwangiza abana babo mu mutwe ku buryo bishobora no kubagiraho ingaruka zikomeye uko ngatwe iyo ninjiye mu nzu ndashye nganijoro ngasanga umusaza yajyamye binde birambangamira cyane ibyo nibyo binjanga cyane kavuga tere umusaza giye gukora unanje ngore usange ni bibazo ngibi nabashiki banje baba bajyamye ngahariya genje birakomeye gose muyobozi ubwo kugira ubugenza ni uguhenga abana basinziye cyo twakenera mwaduha ubufasha ushoboka mbese tukarako natwe twateza imbere yaduha nk'amatungo guhaye agatama guca nicyo tuba dukeneye abaturanyi babo barabatabariza basaba ko ubuyobozi bwabafasha kuko kenshi bahora mu makimbirane bapfa ibyo kurya dore ko nta mirima bafite yo guhinga uretse kwirirwa basabiriza mu bahisi n'abagenzi nabwo ukabona ko ari abana baba babangamiwe natwe twagerageje kubaza mu umwe aratubwira ati ibyo sinzi niba byaduhira ni ukuri ubwo turabirebaga tukabona natwe tubabara ng'abantu babangamiwe oye imiryango itandukanye ntabwo igomba kuba hamwe harabonagirana amakimbirane kuko ari igihe cy'umwe yasiga ng'ibyo kurya hano undi yakwinjira afite nk'umwana ugasanga asenye n'umubwi avuze ati reka mureze kw'ibi biryo nyirabyo rero yaje kuza wabisize umwe ugasanga amakimbirane araje bararwanye ndari ngombwa ngo abantu mbega ngo imiryango itandukanye ibe mu nzu imwe babashakira amacumbi kaza ngo we ngunjaniye ibiryo ugasanga mukanya baragwanye noneho rero ukavuga si none muzica muragwana buri gihe anari ibiryo byo mu rugupfa nitwo babafashije barazaga uwizigamiye undi akaza akabara twibye bakagwana ubuyobozi bw'akarere ka Rubavu buvuga ko aba baturage bafite ikibazo cy'uko umwe iyo yimutse bose bagenda bamusanga cyakora ngo bukaba bugiye gushaka igisubizo cy'iki kibazo nubwo ubu buyobozi buvuga ibi ntaho bugaragaza ko bubakiye aba basigajwe inyuma n'amateka kuko baba mu gihangari cy'inzu yororerwagamo inkoko uyu ni Kambogiri Defense umuyobozi w'akarere ka Rubavu angana ni muri no gahunda y'umwaka uyu mwaka dutangiye tumaze n'ukwezi kwa kabiri dutangiye no mwaka hari gahunda twihaye kugira ngo dukemure iki kibazo nicyo kihutirwa cyane mu bibazo byose dufite mbere y'imishinga yose akarere kihaye no kumanza gufasha abaturage ni imiryango ikunda kugenda cyane ugasanga aho bari bari bimutse wajya kubona ukabona bahuriye hamwe ariko ibi byose bijyana no kwigisha birumvikana kugira ngo niba bakubakiye inzu aba ari inzu y'umuryango kandi niba himutse undi muntu akaza gusanga asubireho yavuye kugira ngo iki kibazo kitazongera kubaho ukundi mu karere ka Rubavu ni kenshi hagiye hagaragara ibibazo by'abasigajwe inyuma n'amateka badafite aho bakinga umusaya ikibazo kigaragara mu mirenge ya Cyanzarwe Busasamana Mudende na Bugeshi Patrick Maisha BTN TV mu karere ka Rubavu mu ntara y'uburengerazuba bw'u Rwanda ni umubyeyi witwa Mukagakwerere Koreti utuye mu karere ka Gasabo mu murenge wa Jari mu kagari ka Muko urimo uratabaza nyuma y'imyaka igera kuri 14 ahawe ubutaka n'icyitwa Gasoresi kuri ubu ngubu akaba ubu butaka akomeje kugenda bwamburwa nk'uko asobanura uko byagenze kugira ngo ashobore kuba yakamburwa ubu butaka bwe njyewe naguriwe ahantu n'abaterankunga b'abazungu ariko bazanywe na Gakwandi birangije baranyubakira imbagura ahantu ‘3,350 biba ngombwa ko bubakamo n'inzu iyo nzu nyirimo birangije hasigaye ndahahinga maze kuhahinga batema ibyari birimo ibinyomoro 29 insina
cumi n'umunani ibibi bitatu by'ibijumba. Akomeza agaragaza ko kuri ubu ashobora kuba hari icyinshi nyuma cy'uku kwamburwa ubu butaka, ndetse akagaragaza yuko akomeje kugenda akorerwa ihohoterwa na bamwe mu bayobozi b'inzego z'ibanze, ngo dore ko n'uwahoze ari umunyamabanga nshingabikorwa w'uyu murenge wa Jari kugeza kuri ubu ngubu nawe yaje kuza kumutemera ibiti ndetse akamutemera n'insina, akaba ari ahera asaba ko akagombye kubagira igikorwa n'inzego zirebwa n'iki kibazo mu maguru mashya akabasha kuba yarenganurwa. Ni gitifu w'umurenge yaraje aza n'ubundi ntahari, yitwa Ndanga Patrick aza ntahari, nagiye guca inshuro araza te mu rugo rwanjye rurangije iyo myaka 14. Njyewe mpamya ko ari ubukene bwanjye hari na ruswa zindi ziba zisohoka, kuko njyewe nkurikije impapuro uko zanditse ntabwo nari nkwiye kurenganywa. Ariko nta kagari kandenganura, nta n'umurenge undenganura, nta n'akarere ku buryo kwamaje nagiye ariko ntacyo yamfashije. Ndetse ngiye no kuri perezidanse babwira ushema ko azaza gukurikirana ibyanjye, ahaziye mu kagari ka Mukaho ntuye yaje ntabizi, birangije avuga ko ngo uwamunyereka ngo wanyereka uwo mukaga akorere kurita, ngo niba ari umukecuru, ngo niba ari inkumi, ngo ariko wamunyereka, ngo ariko mumubwire ngo ibyo bintu abura nasibye n'ibya Soresi. Ubwo niko amakuru bayampaye, kuko njye sinari mpari, nari nagiye guca inshuro n'ubundi. Njye ndasaba kurenganurwa ibyo nambuwe, ndasaba kugira ngo nubakirwe urugo rwanjye cyangwa se rugurwe nk'uko abandi bose iyo igikorwa kibaye leta ikishyura. Nkabasaba ubuyobozi, nkabasaba Perezida wa Repubulika, nkabasaba namwe banyamakuru kugira ngo mundwaneho nk'umukene wanyu. Ku murongo wa telefoni twese tuvugana n'umuyobozi w'uyu mushinga wa Soresi Ministries, adusubiza ko iki kibazo kitari kuri bo, ahubwo ikibazo kiri kuri leta. Reka rero nkubwire, reka nkubwire ntarajya kure, ibyo bintu ubyitondemo, kuko leta yamaze kubifatira ibyemezo. Ibyo iyo dosiye twayoje murenge ndetse yageze n'ibukuru, urabyumva? Dore ntabwo njya mu bintu by'ibinyamakuru, Soresi Ministries n'ibyo mu binyamakuru. Yamukaga kwerere ni ikibazo cya leta, si icya Soresi Ministries. Akimara kudusubiza uko twese tuvugana n'umunyamabanga nshingabikorwa w'uyu murenge wa Jari Urebu cyane Felix, maze adusubiza ko kuri ubu iki kibazo bagiye kuba bagikurikirana kigahabwa umurongo, ndetse bakaba bagiye no kurushaho kumucungira umutekano. Murakoze Remi, icyo kibazo turagikurikirana. Menye ibyo ari byo biba birimo n'abantu mutera ubwoba, byo ntabwo byemewe, ntabwo utera ubwoba byemewe. Ngo ni ukubaza ubuyobozi bukiri igihe bakaba baduha amakuru bitere iki kibazo, nawe ko no kwegera umuturage nawe akaduha amakuru neza. Remi Ngabo, Nziza BTN TV mu karere ka Gasabo mu murenge wa Jari.